Rero buriya chérie, rero nibyo nakubwiye, ni ahantu batazagutembereza. Ndi kubona noneho ahantu wanzanye ari heza. Kuko hano ni muri paradise, aba ntabwo mubyumva. Narakubwiye ngo no muri South Africa nzakujyanayo. Reba hano biragucya, wabonye ku Gisenyi, hano warushe ku Gisenyi. Ni uko nyine ndi kubona hari kubura ikintu gitoya. Oya, agashari ntabwo anjye nzakwita birenze uko ubitekereza. Nta hoteli ihari yo kuruhukiramo gusa? Reba icyayi cyose nawe. Gusa icyayi? Ariko nanjye reka nkubwire, nanjye makanyaga nubwo mbere natembereza umwana ngo mujyane hano hantu, byantwaye amafaranga. Ngo iki? Ukaba uri kuvuga ngo icyayi nicyo hoteli? Ibaze amafaranga ariko byantwaye, ibaze kugira ngo nkuzane ku mazi nk'aya ngaya, inoti ya 5. Reka mpfe kubyihanganira, ariko uzanjyana ahandi heza hatari aha. Hari ahandi hantu, hari ahandi ubona nkukunda kuko mwakuzana hano hantu kumva ko natagukunda cyane. Nagitereka n'amaso kakwende ko Rodin ajya abikora. None ejo naciye ku bantu bafunze ngo nimbona agakobwa kakamuterekera amaso gutya, nawe jya ubikora. Uri kwirebera uwo Korodine? Oya, ariko nderega umuco ngo yego mugabo. None wowe ugenda uvuga nk'urugabo ngo chérie, ngo ndagukunda, ugeze ngo rata chérie makanya, ngo ndagukunda. Jya ubikora sha ese. Uzajya ukomeza umuke nk'imbwa ngo. Ariko nawe ibyo bintu uba uzana ntabwo ari byo. Asha, reba utunyagaruzi turi gukina aha n'amazi ni n'amezi. Uzi ko mu kanya ubundi igihe mfite gahunda yo kukujyanamo tukayoga. Ahubwo ugira vuba. Urabyumva ute rero? Ibaze ariko ubu njyewe ubundi hano hantu navuze yuko nta kintu batazagukorera. Mu kanya ningubitamo ka saruti, nibwo urumva ko ngukunda cyane. Ubwo se uyanyweye? Oya, nubwo nasoma ndi gushimisha umukunzi wanjye. Ngaho ibaze upfuye nkakubona. Oya, rega nibyo ngiye kujya nkubwira, sibyo? Buno nshobora kwitonda nkahagarara gutya, nkahita nzamura urushyi, nkahita mwugahita urugi. Ii, buriya rero ndagukunda cyane, niyo mpamvu mba navuze ngo reka ngutembereze ahantu ku Gisenyi nka gutya. Ewana. God have mercy upon us. Wavuyemo ugatembera hano, nkakujyanamo hariya ruguru. Rero hariya ruguru ukuntu hameze nyine rero wageze ngo nta kintu nari nakwereka, ndakwereka byinshi mu kanya. Ah, yes. Nta bisimba birimo? Oya, nyine nshobora nko kumanuka gutya. Baho kagaranjyanye ayiwe, ndakweye, fata sha. Ayiwe data we, mana we, kurura gwa kurura kurura ye urukweto rwanjye. Wari uvuze ngo uzi koga se? Do urukweto rwanjye, fasha turusha. Ese rushake narubu ayiwe. Ah. Ndanabinyweye. Ariko nawe uriyemera cyane. Oya, ntabwo niyemera se, sinibyo nakubwira agakubita kasa ukigo. Erega amazi ndarayoze kera. Ubu se ko wari ubuze urukweto, uri gutaha wambaye iki? Iriya bodaboda yaramenze, ahubwo dutembere tugere haruguru, ariko dufatanya akaboko ku kandi. Reba hariya hose, reba haramurika n'inyenyeri z'i Burayi, naho nayo rwose ni muri bakasa amakorosi. Uretse ko ndaje nkuzanire nk'uru runini rwose, dore nakwereka. Hey, hano hantu ariko hararenze. Ngo barasanze ngo rwari igisebe nyamwita dute. Kera ubwo wowe ntiwiyemera? Oya, ntabwo niyo naba niyemere nkaba nzi kuyoga gutya. Niba ari mba nkufite umuvumba, mba niyemera, nshobora guhita ngira gutya kasaro kigo. Banguka, banguka we, ayiwe, ayiwe, mana we, banguka we, mana we, ayiwe, oh, ayiwe, oh, ayiwe, ayiwe, kurura, ayiwe, oh, ayiwe, oh. Ariko nawe kwiyemera kwenda kurangira. Oh. Uragira ngo mpite nivumbura ngitahe. Nzanye kugutembereza ahangaha. Ubuse wanembereje igiki? Wanyeretse igiki cyiza se ahubwo? Njyewe ubu ngubu rero, ukuntu ibintu bigiye kugenda, ngiye kugira ngo utembereze mu cyayi cyose. Icyayi iwanyu kijya cyaba se? Umva, icyayi iwacu ntacyo, ariko gusa njye nkunda umuntu unembereza nyine nko muri piscine cyane nyine, nawe urabyumva. Muri piscine? Ujya umenya koga se? Njyewe se? Ubu naba najyanyeyo n'ubundi muchéri mfite ubu bikananira. Ufite ubundi muchéri se? Umva, ndamufite pe. Ewe, nyine ubwo ngubwo nta kundi nyine, ariko Wanjyana muri hoteli, tukajya mu malodge nyine, ego ko. Na bya bintu by'inzira njya Sibyumva. kuzimu. Ahubwo agira unembereze njye kumureba atanancika. Ariko wakwereka nyine ubwo, ariko nta kundi da. Ubwo ngubwo rero utembereze ahantu hose, ni kuba kibona icyayi. Umva, icyayi nta kibazo. Icyo ngicyo ni icyayi, iki ngicyo bakijyana mu nganda bagakoramo ka kamukari tunywa. Mbese icyayi nzi ko bakirya, uzi icyo wakirya? Oya, icyayi ntabwo bakirya. Bakimaze iki? Iwanyu se mu icyayi? Ego ko man, njye icyayi nzi nyine urasoromwa gutya ukabura ariye. Oya nyine, iki ngiki urakibona gutya, aka si akababi. Hari imashini zabugenewe nyine zigenda zikagasya, kakavamo nyine utuntu, kakavamo mbese mu karu. Zigasya ibi byatsi se? Nanjye nyine ubwo ngubwo iki cyayi mbese, iki ngiki ejo bundi nafashe kontara yo kugiteresha cyose. Ushatse kumbwira ko iki cyayi cyose ndikureba ari icyawe? Ntabwo ari icyanjye, ariko ni njyewe nafashe kontara yo kugiteresha. Ubu ngubu ni njye wagiteresha. Ubwo muri make baguhaye ikirakura giteresha nyine, nawe baraguhemba, si icyawe? Oya, njyewe ntabwo ari ikiraka nafashe nyine. Njyewe ni kwa kundi nyine twebwe tuba twarigiye ibintu nyine by'ubushoramari. Njyewe nashyizemo abakozi baragitera, nta ndabahemba nyine. Yewe, nimba iki cyayi cyose ari icyawe, nzagukunda none. Noneho uri kunguseta, hariya haruguru hari urusengero nubakije ejo bundi. Urusengero? Urusengero rw'abarokoresha. Basanga ari bamwe bapirata abantu. Njye ni urusengero, njye naragenda bafasha nabonaga ni urusengero nyine. Ariko tugende, ariko wowe uragitembera iki cyayi, kino uragitembera iki cyayi neza. Njyewe rero nguseka, ejo bundi nyine ubwo ngubwo nafashe kontara yo kucyubakisha icyondo. Uzi ko nanjye mfite moto mu muhanda? Moto? Chéri, noneho ejo bundi ngiye naguze amakamyo. Umva, moto. Naguze amakamyo yantwaye miliyari 200. Yego, miliyari. Miliyari 200 rwose. Nyine kukwereka ibintu. Umva, ngenda birambiwe ibi bintu, nutikuramo bireke. Ariko mana ya isi, ndimo nkubwira ukuntu nzi kuyoga ukanga kumva. Kunyemera wenda birambiwe. Rero buriya chéri, amazi ndi kumva njye nyahaze, ibaze ko na bogisa yatose. Ubundi se wabyikoze? Shishishishi, ariko reka sha dukubitamo ka saruti sha. Bijyaho dutere ka saruti sha. Ariko buriya rero reka nkubwire, sibyo? Twava iyo amazi tukajya kwicarira ku nkombe, tukaba tureba nk'udufi turi gukina. Ubundi Twicaye amazi mbese. ndayahaze. Oya, ndaje kamanze na mpindure uyu mupira nirazanye undi. Natemye pe. Erega buriya chéri, nibyo nakubwiraga, nibyo na si ubundi ko ndi kureba nawe. Erega buriya chéri, ndagukunda cyane. Nanjye nagukunda. Erega nibyo mbavuga, ugasanga wenda nyine hari umutipe, ibintu byigeze kubaho, ugasanga asohokanye umwana ahantu heza, amujyanye ku cyayi nka hano nakujyanye, amuzana ku mazi nk'aya ngaya nakweretse, agataha atageze sha. Atageze? Ngo sha. Ibyo birashoboka? Ni nk'uko wajya kumva nkumva gutya nakuzanye, nkumva ngo uratashye. Nyine nawe rega, nawe uri umuntu mukuru, saka kantu kawe kiba kinini. Biranashoboka, ariko ari igihe byaba, ahubwo nukomeza kwitinza. Erega buriya rero reka nkubwire, njye buriya nabishatse kuva kare. Ngo se? Ni ukuri utajya ubibona, ahubwo nuko nyine wenda wowe ushobora kumbwira ati gutya na gutya, ngo wapi. Nyine ndikubwire mbese ni umujama nyine ndi kukubwira byabayeho. Yaramubwiraga ngo yabishatse bakiri mu mazi, ngo nabishatse ngo tukiri mu mazi. Ibaze igihe ibaze ngo ugiye utaha nyine, uwo mujama ibaze yagiye atamuhaye sha. Nyine gabanya amagambo, were gutinda, kuko hari umuntu dufitanye gahunda mu kanya. Ese wumva ahubwo se wajya kubikorera mu mazi? Mu mazi si ubwo ibyo bintu birashoboka? Ajyana ahubwo nyine reba tugenda, ibyo nakubwiraga sibyo? Turebe ukuntu twigenza nyine mu muntu mukuru. Ndabona nta n'agakingirizo, ariko buno mfite, nimba najya kuri butike ntabwo mbizi. Umva, ushaka uba ujya ujyaho pe. Mbese ubu hari indwara urwaye? Indwara se nicyo kibazo? Nimba nawe urwaye, nanjye ndiyizeye. Naripimye ejo bundi nsanga ndi mutarabwa. Tugire sha, tugenda ahubwo ndi kumva. Indwara. Gusa unteye inda. Njye ndabizi neza, abonye umwana utera inda. Njye ndi umwana, si umuntu nkanjye uri kura sha, reka reka pe, ntago nayibasha. Wumva ndagenda nagiraga nagusha no kumva nahita mbikora maze. Ntoyavana imikino aho, tugenda ahubwo. Tugende, tugende se. Wumva buriya nicyo ngukundira, nta kuntu mba nakuzanye ngo ugende utamaye. Se ubwo tugende. Soni papa numwe umutima ahangaha, ariko nabambwiye ko ari mu migambi. Gusobanura imiti hehe, mana yanjye? Umva se mwana we bro. Yo. Ndetse mwana Sha. Zibange. Bahamagara. Muhamagare vabura. Allo. Network ziranze mwana. How do we have this? Jesu! Ni mafiyeri tuvugana se. Banguka nyine, banguka wenyine kuri ka kararo nyine tu. Uri kujya hariya Nyamirambo nyine niho tu. Ako nawe wajya ushona man, ubu uri kubona njyewe naguhamagarira iki bro? Jesu! Sha man, inzana yawe man twayishimuse. Zana 6 miliyoni ugira vuba vuba. Yego. Nze. Nyine itegura nyine tugire nyine. Erega buriya chérie, nibyo nakubwiraga. Cyo ngaho nyine. Sha, urajya mujyambirizwa igiti wa musenzi. Wowe Iki se kandi we? Ako ni gute mba ngiye kwirira umwana? Cyaba gipfuye bahu. Gusa nta mpamvu kajye kukirohasha. Muko arushaho nyeguze uno. Kweguze none rero, kweguze mujyane wenyine. Sha ve, yarambwiye ngo intumbi ziraremera. Sha, iki gipira sinagiguha sha, iki gipira ni igifute gaswere. Igipira kizajya.